barabahemukira ndetse babanga amaso bakabakoza isoni mana numeze nk'abantu ngo tubwire ibinyoma kandi nukora nk'abantu wicuze icyo wavuze mana numeze nk'abantu ngo tubwire ibinyoma kandi nukora nk'abantu wicuze ibyo wavuze oh mana numeze nk'abantu ngo tubwire ibinyoma kandi nukora nk'abantu wicuze icyo wavuze Kristo Imana ibaho umugisha aho muri hose twongeye kubaha ikaze ijoro ryacu ryo gutabarwa nkuko musanzwe mubizi ni njyewe ishimwe ya Dine hosting uyu munsi ni nanjye mugiye kongera kubana uyu munsi tutaratangira dufite ijambo tujya kubanza tukaganiraho gato nkahita niyegereza mugenzi wanjye uri hano ariko mbere na mbere ndagira ngo mbibutse ugifungura video kora subscribe kuri Ego Sound Studio sharing iyi video kugira ngo nabantu batari kumwe nayo babashe kuyibona kandi bumve ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Tugiye gutangira rero n'ijambo ritoya riri muri Zaburi kabiri turahera ku murongo wa karindwi gusa n'uwa munani no turi busome. Haravuga ngo ndavuga rya tegeko Uwiteka yarambwiye ati uri umwana wanjye uyu munsi ndakubyaye uhera uyu munsi Imana irakubyaye amen amen urabije ijambo atari ryiza ryiza cyane nzabanzaguha amahanga ngo abe umwandu wawe nabo ku mpera y'isi bose nzabaguha ubutware nuko ijambo ry'Imana rivuza aka kanya amen reka dusenge undi twakire mwene data twibwire turangiza dukomeze n'igitaramo cyacu ushimwe Kristo kubw'imirimo yawe ukomeye nushyirwe hejuru nyir'icyubahiro amasaha nk'aya ngaya abana bawe waremye wacunguye tuje imbere y'ubwiza bwawe kugira ngo tuvuge neza n'urukundo rwawe suka ari twe dukiranuka imbere y'abandi bose suko turi beza ahubwo n'imbabazi n'urukundo byawe bitahwema kutugaragaho ko bwije nuko bukeye dushoboze rero kuvuga ibyawe birakomeye biranagoye ariko nudushoboza turagendana nawe
ibirengagiza ibicumuro byacu aho tugenda kureba ubwiza bwawe. Buri wese uri bukurikira iyi video imuhembure kandi ahazwe n'ijambo ryawe, ahazwe n'indirimbo ziva mu kanwa kacu. Ngaho rero urukubane natwe udutsindire ibiturwanya ngo twizeye imbaraga zawe mu izina rya Yesu Kristo urakoze. Amen. Turabiyegereje rero aho muri hose, abari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, abari mu bihugu bitandukanye, nimwegere Kristo mwumve yuko tubahaye ikaze. Karibu papa. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Ndayemeye Mubaraka. Yego. Ndi umuririmbyi. Mhm. Usengera mu itorero rya DPR, ninjye mugiye kubana muri kano kanya. Murakoze. Right. Murakoze cyane. Nawe turakwiyegereje uyumvemo ikaze. Abantu bahari n'abandi bari gukureba nyine bakwakire mu izina rya Yesu nawe. Amen. Tugiye gufatanya uyu murimo mugufiya. Tugiye kuramya Imana no kuririmba mubane natwe. Stay tuned. Twagiye ugaraza kudufasha. Rukunda rushuru pfimbaraga Rukundo niwe mwami turamya Yarasutse none horaho ahimbazwe Rukunda rushuru pfimbaraga Rukundo niwe mwami turamya Yarazutse none horaho ahimbazwe Rukunda rushuru pfimbaraga Rukundo niwe mwami Rukundo niwe mwami turamya Yarazutse Yarazutse None horaho ahimbazwe Rusha rupfa imbaraga Rukunda rushuru pfa imbaraga Rukundo Rukundo niwe mwami turamya Yarasutse None horaho Izubukwezi Izubukwezi Bizazima Ubutunzi cyubahiro Bishire Ubwami N'ubutware Bizashira Ariko rukundo Azahoraho izuba izuba kwezi bizazima ubutunzi cyubahiro bishire ubwami n'ubutware bizashira Ariko rukundo azahoraho izubukwezi izubukwezi bizajima ubutunzi cyubahiro bishire ubwami n'ubutware
bizashira ariko rukundo azahoraho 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 n'umwami w'abami ariko rukundo azahoraho yatsinze urupfu na yo ariko rukundo azahoraho haraduhetse ku mugongo ariko rukundo azahoraho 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 haleluya haleluya amen hahirwa ufite isezerano oh ry'Imana ihoraho hahirwa uwatorewe ubukwe ku mwana w'intama hahirwa ufite isezerano ry'Imana ihoraho hahirwa uwatorewe ubukwe ku mwana w'intama hahirwa ufite isezerano ry'Imana ihoraho hahirwa uwatorewe ubukwe ku mwana w'intama hahirwa ufite isezerano ry'Imana ihoraho hahirwa uwatorewe ubukwe ku mwana w'intama hahirwa ufite isezerano ry'Imana ihoraho hahiriwe hahirwa uwatorewe ubukwe bw'umwana w'intama hahirwa ufite isezerano ry'Imana ihoraho hahirwa uwatorewe ubukwe ku mwana w'intama Mana unejeje imitima yacu
nunesheje imitima yacu twibutse imirimo myiza wakoze umunezero dufite none mwami udukumbuje uw'ijuru manunesheje manunesheje imitima yacu twibutse twibutse imirimo myiza wakoze imunezero dufite none mwami udukumbuje uw'ijuru manunesheje manunesheje imitima yacu twibutse imirimo myiza wakoze umunezero dufite none mwami udukumbuje uw'ijuru hahirwa ufite isezerano hahirwa ufite isezerano ry'Imana ihoraho hahiriwe hahirwa uwatorewe ubukwe bw'Umwana w'Intama hahirwa ufite hahirwa ufite isezerano ry'Imana ihoraho hahirwa uwatorewe ubukwe bw'Umwana w'Intama hahirwa ufite isezerano ry'Imana ihoraho hahirwa uwatorewe ubukwe bw'Umwana w'Intama amen yatamuruye ubu mwijima urahunga inkingi y'umucyo ihagarara mu rugo rwanjye yaritamuruye umwijima urahunga inkingi y'umucyo ihagarara mu rugo rwanjye ndasusuruka ndasusuruka nshira imbeho maze ngira ijambo maze ngira ijambo mawe n'ijuru ndasusuruka ndasusuruka nshira imbeho maze ngira ijambo maze ngira ijambo mawe n'ijuru nahoraga njya kuvumba amashimwe y'abandi nkarebera mu madirishya abandi batamba Yesu utarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho indirimbo yanjye yarima nuzangeza he gutuma mpinduka urugero rwiza kuwatawe ngahunga inzira nyabagendwa nkanyura mu rusesero kandi mfita amasezerano atabarika
mama nahoragayo nahoraga njya kuvumba amashimwe y'abandi nkarebera mu madirisha abandi batamba Yesu we Yesu tarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho indirimbo yanjye yarima ntuzageza he utuma mpinduka urugero rwiza kuwatawe gahunga inzira nyabagendwa nkanyura mu rusesero kandi mfita masezerano atabarika kwama Zaburi ndirimba si ya Dawidi Zaburi ndirimba si ya Benazafu Nimba mutima Aizanje fitu mwamna gijende Zaburi ndirimba Siya Dawidi Zaburi ndirimba Siya Benazafu Nimba mutima Aizanje Fitu uhamnya bwigende Zaburi ndirimba Siya Dawidi Zaburi ndirimba Siya Benazafu Nimba mutima Aizanje Fitubuhamya Kijende Yesu yakongeje Itabaza ryanje Imuru mwijima Umucura ganza Yamagaritse Kumusozi wanjye amijwi ryo kuvuga indirimbo Yesu we Yesu yakongeje itabaza ryanjye imuru mwijima umucura kanza yamagaritse kumusozi wanjye amijwi ryo kuvuga indirimbo Yesu we Yesu yakongeje itabaza ryanjye imura we imuru mwijima umucura kanza yamagaritse umusozi wanjye amijwi ryo kuvuga indirimbo Zaburi ndirimba siya Dawidi Zaburi ndirimba siya Benazafu Nimba mutima Aizanje fitubuhamya bwigende Zaburi ndirimba siya Dawidi Zaburi we Zaburi ndirimba siya Benazafu Nimba mutima Aizanje fitubuhamya bwigendera Wowe nujya uhemuka kandi nuko zisoni habwa ikuzo mana yanjye ukura bikwiriye wowe nujya uhemuka kandi nuko zisoni habwa ikuzo mana yanjye ukura bikwiriye wowe nujya uhemuka mwami kandi nuko zisoni habwa ikuzo mana yanjye ukura bikwiriye wowe nujya uhemuka kandi nuko zisoni habwa ikuzo mana yanjye ukura bikwiriye wowe nujya uhemuka kandi nuko zisoni
Habwa ikuzo mana yacu ukura bikwiriye wowe wowe ntujuhemuka kandi nuko zisoni Habwa ikuzo mana yacu ukura bikwiriye wowe ntujuhemuka kandi nuko zisoni Habwa ikuzo mana yacu ukura bikwiriye wowe ntujuhemuka kandi nuko zisoni Habwa ikuzo mana yacu ukura bikwiriye abiringi y'abantu barabahemukira ndetse babanga maso bakabakoza isoni abiringi y'abantu barabahemukira ndetse babanga maso bakabakoza isoni abiringi y'abantu barabahemukira ndetse babanga maso bakabakoza isoni habiringi y'abantu barabahemukira ndetse babanga maso bakabakoza isoni mana numeze nk'abantu ngo tubwire ibinyoma kandi nukora nk'abantu wicuze icyo wavuze mana numeze nk'abantu ngo tubwire ibinyoma kandi nukora nk'abantu wicuze icyo wavuze oh mana numeze nk'abantu ngo tubwire ibinyoma kandi nukora nk'abantu wicuze icyo wavuze mana numeze nk'abantu ngo tubwire ibinyoma kandi nukora nk'abantu wicuze icyo wavuze gukomeza ukomeze isezerano ugeze ibihe ibihumbi mana numeze nk'abantu kandi nukora ukomeza ukomeze isezerano ugeze ibihe ibihumbi mana numeze nk'abantu kandi nukora nk'abantu ukomeza ukomeza isezerano ugeze ibihe ibihumbi mana numeze nk'abantu kandi nukora nk'abo haleluya haleluya eh abo ni bande ni bande nabacunguwe nk'ama gao papa abo ni bande ni bande nabacunguwe n'amaraso ya Yesu abo ni bande ni bande nabakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera abo ni bande ni bande nabacunguwe n'amaraso ya Yesu abo ni bande ni bande nabakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera abo ni bande ni bande nabacunguwe n'amaraso ya Yesu abo ni bande ni bande nabakijijwe n'ubuntu kubwo umva bazarabagira n'iteka ryose bazambikwa amakamba y'inyenyeri bazarabagira n'iteka ryose bazambikwa amakamba y'inyenyeri bazarabagira n'iteka ryose bazambikwa kwa makamba inye bazarabagirana bazarabagirana iteka
byose bazambi kwa makamba inye zarabagirana bazarabagirana iteka byose bazambi kwa makamba inye bazarabagirana bazarabagirana iteka byose bazambi kwa makamba inye abo nibana abo nibande nibande nabacunguwe na maraso ya abo nibande abo nibande nibana nabacunguwe nabacijijwe n'ubuntu kugo abo nibande abo nibande nibande nabacunguwe na maraso ya abo nibande abo nibande nibande bo nabakijijwe n'ubuntu kugo bazarabagirana iteka ryose bazambi kwa makamba inyenyeri bazarabagirana iteka ryose bazambi kwa makamba inyenyeri kwa makamba inyenyeri bazarabagirana iteka ryose bazambi kwa makamba inyenyeri bazabagirana iteka ryose bazambi kwa makamba inyenyeri Yeah.
izina ryawe Yesu Kristo. Amen. God bless you.